Selon le Bureau de coordination des affaires humanitaires de l'ONU, près de 210 000 personnes ont besoin d'aide humanitaire dans l'est de la République démocratique du Congo. Une aide qui résulte des multiples attaques des rebelles du mouvement du 23 mars, M23, qui, en dépit des efforts internes de la présence militaire de l'ONU, n'ont fait que s'accentuer. Présent au débat général de la 77e Assemblée générale de l'ONU le 20 septembre 2022, le président Félix Tshisekedi a appelé l'organisation à rendre effectif le retrait immédiat du M23 des localités occupées. Le M23, avec le soutien de l'armée rwandaise, a même abattu un hélicoptère de la MONUSCO et tué 8 casques bleus, commettant ainsi un crime de guerre. Je dénonce, en ce lieu emblématique de la vie internationale, cette énième agression dont mon pays est victime de la part de son voisin, le Rwanda, sous couvert d'un groupe terroriste dénommé le M23. Partisan d'une philosophie de réconciliation avec ses voisins, le président Tshisekedi a dit n'avoir ménagé aucun effort pour rassurer les pays limitrophes et restaurer la confiance. Cependant, il déplore le soutien massif du Rwanda au M23. Il est nécessaire de voir ceci. 1. Rendre effectif le retrait immédiat du M23 des localités occupées, le retour des déplacés congolais de ces localités à leur domicile et la cessation sans condition du soutien de l'armée rwandaise à ce groupe terroriste. Selon le secrétaire général des Nations Unies, Antonio Guterres, la mission de l'ONU en République démocratique du Congo est incapable de battre le M23. Aussi, l'ONU mise sur un dialogue régional pour mettre fin au conflit dans l'est de la République démocratique du Congo. Rappelons que le gouvernement congolais n'est pas prêt à un dialogue avec le M23, car pour lui, la force du M23 résulte de l'appui militaire du Rwanda. Pour le moment, cette crise sécuritaire persiste et ce sont les populations qui en payent le lourd tribut. Yamaze hafi minota 9, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yagaragarije inteko rusange ya 77 y'umuryango w'abibumbye aho u Rwanda ruhagaze ku bibazo bitandukanye byugarije isi muri iki gihe. By'umwihariko ku birebana n'ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, umukuru w'igihugu yongeye gushimangira ko atari ikibazo cya none ahubwo ko ubushake bwa politike ari bwo bubura ngo gikemuke burundu, kuko kwitana ba mwana ubwabyo atari igisubizo. In the Eastern Democratic Republic of Congo, recent setbacks have served to highlight that the security. Mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ibibazo bihagaragara muri iki gihe byongeye kwerekana ko ikibazo cy'umutekano muke gihari ntaho gitandukaniye n'uko cyari kimeze mu myaka 20 ishize, ubwo hoherezwaga bwa mbere ubutumwa bw'ingabo za Loni bwo kubungabunga amahoro n'umutekano bwagutse kandi buhenze kurusha ubundi. Ibi byerekanye ko ibihugu by'ibituranyi by'umwihariko u Rwanda rugabwaho ibitero biturutse hakurya y'umupaka, nyamara byarashoboraga kwirindwa. Mu buryo bwihutirwa hakenewe ubushake bwa politiki bwo kurandura impamvu muzi z'umutekano muke mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kwitana ba mwana ntibikemura ibibazo. Ibi ntabwo ari ibibazo bitakemuka, kuko ibisubizo birahari kandi birahendutse, haba mu mafaranga ndetse no mu burenganzira bwa muntu. Radio umwe uyu munsi turi kuwa kane tariki 22 z'ukwezi kwa 9 umwaka ni 2022. Tukaba twinjiye muri studio za Radio umwe turi kumwe n'umutumirwa ariwe Jack Barack. Jack Barack, mwamutwumva ngo musuze abakunzi ba Radio umwe, musuze abanyarwanda bose muri rusange ndetse n'abakunzi b'abanyarwanda haba mu karere ndetse no hanze ya Afrika. Murakoze Bwana François kuba nanone umpaye kakanya kugira ngo tuganire ku bibazo by'iwacu hariya muri karere k'ibiyaga bigari byo muri Afrika.
banze ngusuhuze kandi nsuhuze n'abari buze kudukurikira kuri radio umwe kandi n'abandi batazashobora wenda kugira opportunité yo kudukurikira live nk'ubu ngubu bazabyumvira kuzindi za media ndabashimira cyane nanone kuba mubonye akanya kugira ngo tuganire murakoze cyane bwana Jack Barack nkuko bisanzwe rero iki kiganiro mwagiteguriwe kandi mugiye kugezweho nange François Mutuye Mungu mfatanyije na equipe technique baba dufasha kugira ngo iki kiganiro kitugereho gatanu kuri gatanu banyarwanda banyarwanda kazi uyu munsi tukaba rero tuje muri studio za radio bumwe dufite ingingo zigera kurenye turi buze gukoraho ubusesenguzi nkabandi buze kubaza umutumirwa ku ngingo ya mbere aho turibanda ku ijambo ryagejejwe ku nteko rusange ya UN na perezida wa Congo ariwe Felix Tshilombo Tshisekedi ndetse akaba yaravuze ibintu bikomeye cyane aho rwose yigize gutya akongera gushinja u Rwanda ahagaze ku maguru abiri ko abakongomani we n'abaturage be noneho ubwo isi yose yabatereranye mu myaka 20 ningahe bakaba barafuje abaturage bagera ku miliyoni 6.8 communauté internationale nta kintu yigeze ibivugaho cyangwa ibikoraho atari ku gihe kirageze ngo abakongomani aribo bikemurira ikibazo bahangane n'ukibateza nkuko yabivuze ntabwo yaciye ku ruhande nta wundi yabeshe yaravuze ati ni igihugu cy'u Rwanda kiduteje ibibazo n'imyaka yose kugeza naho yavuze ati kwitwa za FDLR iyo ni pretext turabizi ko Kagame na RDF ari ubukungu bwa Congo bubazana kuduteza intambara za hato na hato zimaze guhitana abakongomani aho bavuga ko bari hagati ya miliyoni 6 na miliyoni 10 akaba ari umubare rero uhangayikishije abantu nkuko raporo ya State of Department ya Amerika bivuga ngo intambara za Kagame za nizo zateje ibyo bibazo nuko babivuga baravuga ngo intambara za Kagame muri Congo zahitanye hagati y'abaturage bari hagati ya miliyoni 6.8 iyo akaba ari ikintu tutatinya kuvuga ko ari genocide kuko iyo tuvuze ngo miliyoni 6.8 hari igihe abantu batabyumva ukagira ngo ni nk'inyamaswa cyangwa se ni ibindi ni ibiti batemaga kuko iyo tuvuze miliyoni 1, 2, 3, 4, 5, 6 urumva uburemere bwabyo. Turagaruka ku ngingo ya kabiri tusesengura ku ijambo rya Kagame wavuze nyuma ya Felix ariko we akabataje agira ikintu ahakana cyangwa se avuguruza Felix ahubwo akabaje avuga ngo bashobora kunyura mu nzira za diplomasi ngo badakoresheje amafaranga menshi ngo n'abantu babipfiramo benshi ngo ikibazo kikaba cyakemuka ngo baramutse bagiye mu mizi y'ibibazo. Imizi y'ibibazo abantu bashobora kwibaza aho ngaho ni iyihe? Ko imizi y'ibibazo ari ikibazo cy'ubutunzi bwa Congo. Kagame yahisemo kuba umukomisiyoneri w'abampatsi bihugu na za multi corporation companies akorera aho naho turuze kubaza umutumirwa rwose ahinjiremo neza. Turaza ku ngingo ya gatatu Macron mu buryo butunguranye ngo arashaka guhuza Kagame na Felix. Felix warangije kurahira rwose akavuga ko we n'abaturage be bagiye gukemura ikibazo bafitanye na Kagame. Kagame nawe uvuga ko rwose azajya yinjira muri Congo atagombye gusaba uruhushya. Birumvikana ni igisuma gishobora kujya kwiba diamant na za zahabu n'ibiki byose. Urumva ntabwo agomba gukomanga ibisuma byose byinjira bitabanje gukomanga ntabwo bajya banyura mu muryango barapfumura. Ahangaha tukaba twaje kwibaza ese ni ibiki Macron yaba yarangije kwisobanurira ko ibintu bikomeye haba natekereje ko rwose ari ibintu turi buze kwinjiramo neza. Mbaza umutumirwa uko nawe abibona kubera ko tubona ko Macron iri jambo rya Felix nawe ryamuteye ubwoba kandi akaba avuga ati ibintu ntabwo byoroshye nahisemo gukoresha Kagame muri cadeau de ligado ariko ndebye nabi Congo nshobora kuyibura. None se
twabari ukuvuga ko Macron yumvishije ijambo rya Felix aravuga ati maze kubura Centrafrica maze kubura Guinée-Conakry maze kubura Burkina Faso maze kubura Mali mbuze Congo aricyo gihugu francophone ku isi kinini naba mbuze ikintu cy'agaciro akaba arimo gushaka kugira ngo agire icyo asasira cyangwa icyo akingira kugira ngo hatangirika byinshi ku ngingo ya kane turibuze kuza tureba ku rubanza ruri mu Rwanda aho minister Bamporiki arimo kuburana abamushinja ikibazo cya ruswa ariko mu by'ukuri kiriya gihugu turabizi ko bari abayobozi yo tuvuga ngo ni ibisambo byirwa byirarira kuri rubanda uyu Bamporiki yaba minisi yashize mbega cyo huko amufata yari yishongoye kubandi ngo amaze kuzuza miliyari y'amanyarwanda ariko mu by'ukuri tuba tubizi ko hari ayo biba basarura muri rubanda iriya ni we ufashwe ariko ikibazo kirimo mu rubanza rwiwe akaba harimo n'abandi bantu batatu harimo umushoramari ndetse hakazamo na ministre w'ubutegetsi bw'igihugu uri agatabazi ariko urubanza akaba barimo barubura nubona ko baki batarimo kuvuga abo babikoranye we yarakiriye ariko hari uwo yayihaye hakaba n'uwo yagiye kune gusaba ubuvugizi hakazamo ko uwo muntu nanone ngo umugore we nawe yari yarutswe agafatwa Bamporiki akajya kubyirukamo ntibavuga ese ni inde watumye Bamporiki ahabwa ziriya miliyoni 10 icyo ni ikirego cya kabiri aho ngo yagiye gukora ubuvugizi cyangwa gukora deal y'umudamu wari wafatiwe muri ruswa agahabwa miliyoni 10 ariko ntavuge nuwe mucamanza wimufashijemo nuwe mushinja cyawe wimufashijemo ese ni ribu ese ni minister ko nagatabazazamo aho naho akaba ari ikintu cyo kubaza umutumirwa kuko bigaragara ko Bamporiki ni igifi kinini buriya ntaga muntu basuzugura kuko ni umutoza w'intore nkuru rwose wirirwaga yita abandi ngo ni ibifura ni ibigarasha abacira urwo gupfa cyane cyane ko yavuga ko gukunda igihugu cyo kintu cya mbere none tukaba twamubaza ngo Bamporiki wigize intyoza akirengagiza impanuro za nyina aho yamubwiye ati mwana wanjye uko zikuzamura niko zizakumanura buryo rya mukuru riratinda ntabwo rihera uriya mukecuru yabonaga ko uriya mwana arimo koga mu mazi atazi kandi mu by'ukuri ntacyo yibesheho turimo turayibona abantu bahoza muvugiraho bati Bamporiki yigambye miliyari y'amanyarwanda nta n'ijambo ry'ikigande avuga ntabwo byari kumugwa amahoro kandi koko nta kwezi kwashize bahise bamutega umutego kandi awugwamo none bwana Jack Baraka nagira ngo dutangire ku ngingo ya mbere aho ndakubaza muri make icyo wavanye muri iriya jambo Felix Tshilombo yavugiye mu nteko rusange ya ONU aho rwose yifatiye ku gahanga igihugu cy'u Rwanda akavuga ati abategetsi b'u Rwanda bariya babeshyi bariya bateroriste nk'uko yabivuze rwose ati nibo baduteje ibibazo ariko igihe kirageze ko natwe twihagararaho iriya jambo iriya speech ya Felix wayitoye n'iki n'icyo wasangiza abanyarwanda ko umugabo yaje none afite ubukana ku nshuro ya mbere yihaniza igihugu cy'u Rwanda anakibwira ko rwose isaha yageze kugira ngo abakongomani nabo bihagarareho habe règlement de compte n'icyo mwabivugaho bwana Jack Baraka murakoze bwana François kumpa ijambo président Félix Tshisekedi ijambo yavuze muri Nations Unies ni ijambo ryari rikenewe kuvugwa vu les circonstances z'ubu ngubu Congo n'u Rwanda ukuntu relation diplomatique yabo imeze kandi twese tukaba tubizi ko ntabwo bari muri relation diplomatique nziza kubera agression y'u Rwanda contre le Congo via le M23. U Rwanda rumaze imyaka igiye kugera kuri 30
rutera Kongo kandi rwitwaza yuko hari imitwe yitwaje intwaro muri karere rero President Tshisekedi akaba yarasobanuye neza ukuntu urwo rwitwazo rudafite ishingiro kandi rukaba ari rwo ruteza ibibazo kugira ngo abantu bagere kuri ziraza ntuza za acte de genocide. Yasobanuye ibintu bibiri nakuyemo byangombwa asobanura ko nta u Rwanda nta menace n'imwe ishobora guturuka muri Congo nta groupe n'imwe armée ishobora kuba iri muri Congo ishobora kumenasa u Rwanda. Ikindi cya kabiri yavuze ko kandi u Congo ko atari igihugu gifite les intentions cyangwa se gifite gishaka gukora genocide mu Rwanda kuko nta musirikare n'umwe w'umunyarwanda w'umukongomani uri ubutaka bwa Congo c'est le contraire n'abasirikare b'abanyarwanda bari ku butaka bwa Congo. Ikindi nanone nuko abanyarwanda bo mu Rwanda bakunze kwitwaza ubwoko bw'abatutsi iyo bari gutera muri Congo bavuga ko abatutsi bo muri Congo bafite ibibazo ko bashaka kubica hanyuma bagafata intwaro par rapport y'iyo ntuza fabrication baba bakora kugira ngo bagere kuri za richesse miniere ziri ku butaka bwa Congo ariko bagakoresha ibintu by'ubwoko. Ikintu kiri danger aho ngaho no gukoresha ubwoko urutera ikindi gihugu nuko ntabwo icyo gihugu kizasubiza igisubizo cyacyo kizaba nacyo kitari kwiadresa kuri ubwo bwoko buri gutera rero bikaba nkaho uri kumenasa ubwoko bumwe ariko ntabwo bari menasa kuko nibo bantu nabo bari baguteye kandi nabo bitwaje ubwo bwoko. Donc ikibazo cya M23 muri Congo ntabwo ari ikibazo cyabaye kubarezo muri iyo ntuza muri iyo cadre y'ubwoko yuko bavuga ko hari abanyarwanda b'abatutsi muri Congo ngo bafite ibibazo. Bwana François twabaye muri Congo igihe kinini cyane amoko yose aba muri Congo nta n'umunsi n'umwe nigeze mbona umunyarwanda ngo kubera ko ari umututsi ari menace. Au contraire nta munyarwanda numwe wabaga ndukuvuga umunyarwanda waba ari uwimpunzi cyangwa se umunyarwanda uri abo twita le rwandophone bo muri Congo nta numwe nigeze mbona kandi mfite imyaka ihagije kugira ngo mbihamye nta numwe nigeze mbona ubamenase ngo kubera ubwo bwoko. N'abanyamurenge batangiye kugira ibibazo bikomeye cyane dikuvuga ibibazo bikomeye cyane ntabwo mvuga ko bategeze bagira ibibazo ariko batangiye kugira ibibazo bikomeye cyane kuva nabo baje gufasha FPR itera mu Rwanda kandi nabo bavuga ko baje gufasha bene wabo ubwoko bwabo ko buri menace. Urumva ko izo ntambara zose zabaye zo muri Congo zijyanye n'ubwoko surtout ubwoko bw'abatutsi bavuga yuko abatutsi aribo ibibazo. Impamvu ndi gutinda kuri ubwo bwoko nuko President Félix Tshisekedi yarabivuze yavuze ko Congo ntago ari un pays génocidaire ariko kuzana ibibazo muri Congo uze witwaza ubwoko kandi bimaze igihe nawe ubwawe uri gushira ubwo bwoko andanje ntabwo abantu baza gutera ari abatutsi ngo noneho ngo mu kusubiza iyo aggression ngo mujye gutera abanande cyangwa se abahutu cyangwa se abandi cyangwa se abarega cyangwa no vous allez vous attaquer aux tutsi ko nibo bavuze bati ils se sont composés une association militaire en tant que telle donc kandi bitwaje ubwoko bwabo. Donc il faut faire attention ni mpamvu ngenge mbira abanyarwanda surtout b'abatutsi yuko iyo démarche ni démarche mbi cyane surtout muri Afrika ni démarche mbi cyane ituma abantu bose bashobora kujya bibaza impamvu
abatutsi aribo bari gutera ibibazo muri karakarere urumva ntago bizaba birenze kuva ku bunyarwanda bikajya ku bwoko ariko bwana Jack Bakukira ahantu haje kuzamo n'ikindi kibazo ahuriye muhungu wa Museveni yaje kuzana icyo kintu nyine cyo turufu y'ubwoko aho twaye tubona amatwiti yavuga ngo we na Kagame ngo barashaka kubaka himatutsirande iki kintu nacyo ukuriye muhungu wa Museveni nawe ari biri hanze gahunda y'ibyo bari baganiye ahise abishyira ku Karwanda ariko mu byukuri nkeka ko iki nacyo ni ikintu très dangereux kandi gishyira ubwoko bw'abatutsi mu kibazo kandi mu gihe tubona ko Kagame we abikora kugira ngo profite yibonere impamvu yo kujya gukoza ibiganza ku mawe y'agaciro ya Congo bwana François ni impamvu ndi kubya ko ni kibazo gikomeye kandi ubwabo nabo ntago biranda konti ko ibyo bari gukora ari très dangereux kandi bakomeza gukeka yuko ibihugu biri hano hanze bizakomeza kubafasha nkuko biri kubafasha kandi batazi ko ibyo bihugu biri kubaruha icyo kibazo kirakomeye nura muhungu wa Museveni yaraje n'ubwoko bitwaza ati ngo no ubwoko bw'abatutsi muze MPC ni wavuze ati ngo twarahunze duhunga mu bihugu nka Kenya nka Tanzania muri Kongo ni Burundi ngo none se ubu ngo bibaye twahungira he kandi nibyo koko nibikomeza gutya niko bizaba kandi mu gifaransa baravuga ngo nyajamii 102 les causes za mbere zatumye biba nizo les mêmes causes ziri gukomeza kandi bavuga ko les mêmes causes produisent les mêmes effets mu gifaransa donc c'est très dangereux yo gukomeza gufata ira discours y'ubwoko ibyo bintu biri très dangereux kandi urumva ko quand même président Félix Tshisekedi il a insisté sur ça avuga yuko Congo atari un pays de génocidaire et muri yo ntuza muri yo explication asobanura yuko même abo bitaga abo génocidaire cyangwa FDLR bamwe bari basigaye muri Congo ngo ils ont neutralisé notamment bare ba mudacumura na bare ba Afrika n'abandi bose kandi ntago byari biri ngombwa kugira ngo bari abantu babice kuri ariko mukubica ko babishe kuriya bwana François nabivuze kuri radio ntabwo ari kwica umuntu bituma ikibazo kirangira ikibazo kirangira muri diplomatie ibyo byo nabivuze kandi barabagabo ntabwo bari in menace pour le Rwanda donc habaye ikintu cy'ubugome cy'ubuswa cyane muri cyo gihe a démontrer yuko izo opération a expliquer yuko izo opération zakozwe hagati u Rwanda na Kongo bafatanye kugira ngo eradike donc ntago Kagame uyu munsi ashobora kuzana argument abwira niba mvuga kubona nta n'ikintu ari kuvuga nta kintu kigaragara ashobora kuvuga cyangwa se ntuza kuko aujourd'hui il est devant un autre chef d'état ufite le preuve kandi wagize n'igihe cyo kugira ngo aganire nawe kandi bakorana ibintu bimwe na bimwe donc ntabwo afite uyu munsi argument yo kuvuga ati ngo ashaka gutera muri Congo ngo M23 ashaka gutera muri Congo kubera ko ubwoko bw'abatutsi buri menace ibyo ni ukubeshya kandi biragaragara yuko ahubwo Kagame ari gukoresha ubwoko bw'abatutsi kugira ngo ashobore gusatisfaza abasponsor be bari kugenda gupia delicious ziri muri Congo ibyo bintu tumaze imyaka irenga 25 tubi denonsa kandi tubyerekana kera wenda abantu ntabwo babyumvaga ntabwo babibonaga ariko ni ibintu tumaze imyaka turwa nkubwiye ko bwana François Kagame ko mubona kuriya nawe agitera intambara aza muri za formation muri Amerika n'ahandi hose ntabwo yarazi ko azagera hari ntabwo yarazi ko azagera hariya ni ageze i Kigali niho bamubwiye mission agomba ntuza mission afite yo muri karakarere ni nabwo bongeye kumuha indi formation Kagame yagize indi formation après amaze kugira mu Rwanda ari ministre ari vice president cyangwa se ministre de la defense ayagize indi formation kugira ngo ashore kurekonduza noneho mission atarazi icyo gihe ko bo bumvaga bateye u Rwanda kugira ngo batahe iwabo ngo basubire iwabo ngo bongere bafata u Rwanda regime ya Habyarimana bayivaneho ngo bongere bategeke bakire u Rwanda ariko kuva nabo ubwawe bwana François ushobora kubyibazaho
kuva muri 1990 kugeza n'ubu ngubu Kagame aracyari mu ntambara abari kurwana hose abari kurwana hose n'ahantu na hamwe atari nta n'umwaka n'umwe cyangwa se amasegonda abiri Kagame yigeze amara atari mu ntambara iyo tabaga ari mu Kongo intambara yabaga ari l'interieur ari kurwana n'abasirikare be bamwe barimbura bamwe abica iyo atari kwica mu gihugu abari kwica mu bindi bihugu bari muri Kongo abari muri Mozambique abari muri RCA donc kuva uriya mu type yatangira akazike yaba ari kubaneko muri mu Buganda donc ntuza culture niyo kwica pour dominer donc urumva ko ni kibazo kandi ubu ngubu muri karakarere abategetsi bose bamaze kumenya bazi akazike akora none bwana barakukira aho hantu uyu mugabo nkuko tuya tuvuga ngo uje kunda kuvuga ngo no mercenaire uribuka ubwo I Burundi hari havumbutse iriya nikeri bari ababirigi ndetse turabizi ko n'onyameka bari babiri mu nubwo bari bishimye babirigi banyi bongorekagame bati ihute vuba vuba ubutegetsi hari ubuhindure iriya nikeri nta kuntu abarusiya n'abashinwa bayidutwara Kagame ati rwose ni kira katoto ndeta ntibarangiriza aragenda ashuka batutsi nanone atangira kuvuga yana ati vuyiwe ngo genocide atangira kubivuga nta nikiraba ari nabyo twanabonye muri Kongo nanone atangira kuvuga ngo genocide y'ubwoko bw'abatutsi muri Kongo nta n'intambara iraba iyo genocide Kagame arota nkuko yarose ngo rwigima yapfuye we yicara karota ibintu bitaraba gahita bibona ubona iki kintu iyi narrative yiwe yubakiyeho akazi kiwe akorera ba matugu na za multi corporation companies kugira ngo abageze ku butunzi bwo mu karere iki kintu ukibona gute kandi ubona ko hari abanyarwanda basa n'abatabyumva cyangwa se babibona bakabyirengagiza ariko mu byukuri ubu bwoko agenda ashyira imbere harimo no kubumarisha tutirengagije kuri 1994 Kagame yabigizemo uruhare ku byabaye Kagame afite uruhare kubanga ndabikubwiye ko kuva muri 90 kugeza ubu ngubu Kagame niwe acteur principal niwe fondateur niwe instigateur niwe le tous les qualificatifs zose tushobora kugira muri iyo sens niwe ariko bwana François ira narrative ya Paul Kagame yo gushira abatutsi ntago ari kuri we bivaho bituruka muri zo za laboratoire za communication z'abantu babashaka kumanipula abantu bashaka kumanipula parce que iriya narrative ifungura imiryango imwe surtout en occident ifungura imiryango imwe en occident kubera le passé ya Europe na genocide y'abayahudi inetraliza ko abintellectuel biburaya bareba ibintu mu yindi optique iyo rero akaba ari turufu bahora bakoresha kubera ko bazi icyo bita genocide cyari cyo kandi nta muntu ushaka na none genocide kuri isi rero niyo mpamvu ira logiciel bayizanira kuri Kagame wakayicuranga puisque ça marche surtout en occident nubwo logiciel itangiye kutagira les mêmes effets yagiraga mbere mais ariko ntabwo bimuturutseho kuri we ubwe ntabwo ari ibintu bimuturukaho kuri ubwe abari abakonseye bose afite b'abanyamahanga bava mu bihugu bikomeye bazi ko sensibilité yo kugira ngo abantu basohore amafaranga basohore imbunda basohore ibiki kugira ngo bize muri karakarere hagomba incle hagomba urufunguzo rwo kugira ngo rufungure iyo miryango kugira ngo ibirimo bashobora kubizana hariya mu Rwanda kandi bibe ari bikoresho byatuma bashobora kuexploita zira za richesse zose ziri hariya muri karakarere rero urwo rufunguzo rero niyo ntuza ya genocide niyo ntuza y'ubwoko yo kuvuga ati ngo bagiye kwica ubwoko bw'abatutsi ngo bagiye kumara abatutsi bo muri Kongo bo mu Rwanda kubera ko ngo ari abatutsi ubwabo ukibaza ese kubera iki gihe cya mu butu gihe cyose nta munyarwanda n'umwe
batigeze batera bamubwira ko ari umututsi hariya muri Kongo nta numwe nta gushokora ko kibibaye gusa igihe Kagame agize ubutegetsi nyuma mvudi ko gusobanura bwana François ko ibyo bintu iyo langage yaturutse muri za laboratoire ziri mu bihugu biri guprofita nuza richesse ziri muri Kongo akaba ari niyo mpamvu kugeza n'ubu Kagame agikomeza gukoresha iyo mvugo ya genocide ariko yubonye nuza attitude yubonye bad language ye uyu munsi ukareba ukuntu Felix ari kubihandlinga ukareba ukuntu no mu karakarera abantu batangiye kubihandlinga ni ukubwira ko iyo ntuza iyo logiciel imaze gusaza ntabwo igifata ikeneswa tukuba updated cyangwa se bakayihorera ikajya muri ntuza nta muntu ukemera yuko intambara iri muri Kongo ari kubera ubwoko bw'abatutsi bahizi neza ko ubu ngubu bitari guca nta muntu byemera kandi yuko bazi ko ari ubukungu richesse miniere zo muri Kongo bari gushaka ukabona rero abana b'abanyarwanda benshi bari kugenda bapfirayo ku bintu batazi donc nuko nabisobanurira bwana Serge surtout kuri la discours ya Félix Tshisekedi kandi wabonye ko ntabwo ya n'a pas hésité yo kunoma Kagame et son gouvernement ko bari responsable ya zira za violence ziri kubera muri karakare nta muntu ushobora kubihakana uyu munsi nta nuza na secrétaire général wa ONU yari iminwa ntihashobora gusobanura cyangwa se gu pointing out bavuga ati ngo ngo ni u Rwanda ariko sous-entendu yavuga ko ari u Rwanda kuko yavuze ko bira bikoresho reba deja région barimo c'est une région enclavée bira bikoresho ntabwo bituruka mu ishyamba ngo birizanye kandi ni bikoresho biri sophistiqué ni bikoresho bishyashya bafite donc kuba ko biri guturuka quelque part dans un pays puissant cyangwa se contrôlé par un pays puissant donc logistique yabira bikoresho kugira ngo bigere hariya biri contrôlé par nosa de logisticiens bibihugu puissant kandi bazi comment acheminer ibikoresho nk'ibyo ngibyo muri karakarere ntago dufite ibihugu bigeze birenze bitanu cyangwa se bitandatu umuntu ashobora kunoma yuko bafite ubwo possibility yo kuzana ibikoresho nk'ibyo ngibyo muri ako karere rero na Felix rero aho ibintu bitangiye kugira indi ntera nuko nawe amaze kugira channel ye nawe ya distribution ubu ari gukrea channel ze za distribution nawe kugira ngo abone ibyo bikoresho kandi we ari kubikora ku mugaragaro nkari nka Rwanda rwabanje kubinyura muri Tanzania bagira ibibazo ubu bari kubinyuza muri Djibouti ndumva biri kuza mu ndege bivuye muri Djibouti bibagerayo ariko Djibouti ni juste transition kugira ngo bibagireho hari nibindi bibavaho binyuze muri za Sahel cyangwa se biva mu Rwanda biri kujya muri za Sahel kujya ku alimenta zira za ntuza gira mitwe yose itwaje intwaro muri karakarere donc Kagame yabaye distributeur ya malheur y'abanyafrika muri karakarere kandi ni gikoresho ngo tubizi ni mercenaire nge mwita ko ari le nouveau bob de nar wa France akaba ariko kazi akora donc ntabwo Kongo ishobora kuguma gutyo iri kureba ukuntu igihugu cyacyo kiri kugenda abaturage baba bari kugenda bashira wabonye ko Yav nawe bamaze kumufunga nawe yari muri ya system yose yabo yabantuza n'aba François Béat yari bien établi de kubona ko Félix ari kugenda adeboulona gahoro adeboulona system yose iri kugenda ishrikinga iba ntoya ntigire capacité na none de nuisance yari ifite mbere kugeza igihe niba mburi kubona bageze kuri za niveau yo gutangira kuvuga za ngo bya negotiation yo atangiye kugera kuri point ya negotiation donc kuva ko les forces zitangiye kuba équilibre nta ushobora kujya muri negotiation les forces zitari équilibre kandi fin y'ibintu byose intambara yose irangira muri diplomasi irangira avec des accords ariko kubera ko u Rwanda nta accord nimwe rwigeze rugira nabo yatsinze swadiza nabo FPR yatsinze donc u Rwanda rwo ça fait bientôt 30 ans rukiri mu ntambara donc tuba dutegereje kugira ngo hazabe iz accord de paix cyangwa se habe une conférence iri liée nanuza na yo kuzana la paix ariko tukifuza yuko la paix iba la continuité ya les accords d'Arusha zari zihari kugira ngo zigarure umutekano
oro izo akorda rushaba razifate sinzi niba barashize muri puberi cyangwa bazisize muri congelateri nimba ziri mu puberi wanda barazitaye nimba ziri muri congelateri tuzazifata none tuzigarure tushire muri microonde warming up hanyuma tubigarure turebe ukuntu dushobora kugenderana none kuri izo base za akorda rusha kuko izo akorda rusha zinkriyaga ibintu byinshi cyane yo kugira kureba kugarura amahoro ese bazaga muri za akora ari mikino cyangwa se bazaga bari kubeshya beshya ça on ne sait pas mais Kagame ntibeshye les accords d'Arusha nizitagaruka hazaza ikindi kintu gisana accord d'Arusha kugira ngo abanyarwanda bazashire hamwe la région yabara abarundi yabara abakongomani yabara abanyarwanda hazaba une conférence régionale surtout il faut qu'il singa kuri nuza kuri la paix yo kugarura amahoro muri karere comme ça ibintu bibe fixé abantu bamenye ukuntu bashobora kwitwara twebwe abanyafrika tubeshwa na les entreprises zituruka hanze zije kutupata no richesse zikakoresha faiblesse zacu zigakoresha ignorance yacu kandi zigashiraho n'abategetsi twebwe tutaba dushaka wi nge ndabumva nange wenda ndi de l'autre côté niko nabikora ariko il est de notre devoir yo kugira ngo natwe dushobore kumva ibyo bintu kandi tukagira un contrepoint rero kundi dushobora kwikora nuko dushobora tugomba dabo gushira hamwe tukumva ikibazo kimwe tukareba ikintu tugikemura ariko twese dufashe dushize iyo energie niyo effort ensemble nuko byatanga rero nuza Félix Tshisekedi arimo ara building up iyo nuza iyo structure même à partir déjà à Congo ariko nago ushobora kuyibuildinga utabanjije kudebulona nibyo nyamvuga ko igisebe gifite amashyira ntago yitushiraho umuti ugomba kuvanamo amashyira yose hanyuma ukabona ko amashyira yose yasize wakinitwaye ukabona ugushira umuti nawe ugushira umuti ku gisebe gifite amashyira ntacyo uri gukora donc ubu Félix Tshisekedi harimo aravanamo amashyira yose ari mu ntuza muri Congo kugira ngo yose ashire akinitwaye maze ashireho umuti niyo processus rero iri illustré muri discours nuza président Félix Tshisekedi yagize ejo bundi muri Nations Unies murakoze bwana François murakoze cyane bwana Barack kuba mutukoreye rwose usesenguzi kuri ya jambo rya Félix ariko nagira ngo ukomerejeho turebe no kwiri jambo noneho ry'uno munsi Kagame yavuze ritarimo byinshi cyane atigeze agira icyo ahakana ahubwo twabonye ko yazanye ikintu cyo kuvuga ngo hari ubundi buryo ngo umutekano wagaruka ngo hatagiye amafaranga menshi ngo cyangwa perte humaine hadapfuyemo n'abantu barwa barwana izo ntambara ngo babanje kujya muri roots ibyo bibazo kujya gutangirira ku mpamvu zitera ibyo bibazo aho hantu ntabwo yasobanuye neza hano ya jambo yavuze ko ubona ko bwa bwishongozi ntabwo ari burimo ariko ubona ko ashaka kwerekana ko hagomba kubaho negotiation kugira ngo ibibazo birangire hatabayo gufatana mu mitsi no gukoresha amafaranga menshi ese yaba yumvishije ijambo rya Félix yaba yumvishije icyo bishatse kuvuga wowe iriya body language ya Kagame y'uno munsi ko nta muntu ugipfa kumwizera kubera ko tuzi ko ari nk'agakwavu avuga ibintu ariko avuga atekereza ibindi ashobora gupromising abintu ariko atekereza ibindi nkuko yashutse Habyarimana ngo yamusezerano warasinye ariko akamuhanura hari ahantu henshi cyane twagiye tuyibona kandi yagiye yihisha mu bantu na FPR ubwayo yabihishemo bashiduka yababanye yabahuje FPR yose ririya jambo wabonye yakoresheje body language yakubwiye iki n'iki bamusomyemo uyu munsi murakoze bwana François Kagame amaze kumenya ko adashobora gutsinda intambara Kagame amaze kumenya yuko niyongerana none kohereza abasirikare be nk'uko yabikoze azi ko hazapfa abantu benshi arabizi kandi hari ikintu nemera Kagame mbere yuko barasa indege ya Perezida Habyarimana abo yari kumwe nabo bamusabye ko arasa indege
harabye ati ngundi turasira ndege hazapfa abantu benshi bandi barumbye ngo bikore naho ubundi intambara izakomeza itinde Kagame rero ni toujours la même personne aziyuko Felix uribuka rya jambo ati ngo nimutera hano nanone iyo izaba ari operation suicide aziyuko ubungu nimfashanyo Felix amaze kugira yuko nta yindi possibilité ihari pour limiter les dégâts yuko haza encore bakongera bagasubira bakumvikana il faut kumenya les raisons ya reprise ira ntambara il faut kuyimenya raison ya reprise ira ntambara il est tout simple nuko Kinshasa ntabwo ishaka nanone ko urwanda ruza muri Congo rukexploita amabuye y'agaciro yo muri Congo akajya mu Rwanda urwanda rukaba beneficiaire iyo contra rero niyo urwa niyo Congo yahagaritse rero bitera umujinya Kagame Kagame ajya muri logique y'intambara rero Kagame yari kuvuga ati ngo hari ubundi buryo abantu bashobora kumvikana kugira ngo ntihapfa abantu benshi cyangwa se ntagira amafaranga menshi abangaje icyo ashaka kuvuga gusa ari kubwira Perezida Felix ati ngo reka dusubire muri za mini zacu dukore nk'uko tuzarangira effectivement nibyo baretse abanyarwanda ngo bajye ku exploiter richesse zo muri Congo ntago twakongera kubonira ntambara none me ariko Congo ntago kibishaka kandi izashiramo tous les moyens kugira ngo urwanda nizongere kugaruka muri Congo kugira ngo gwexwate richesse zabo nkuko babikoraga mbere rero iyo language ya Paul Kagame niyo ishaka kuvuga ati ngo no Felix reka dusubire kuri za contrat zacu za kera ukuntu byari bimeze tubyumvikaneho hanyuma tugaruke rero niho hari intervention ya Emmanuel Macron niho Emmanuel Macron aje muri dance Emmanuel Macron aje muri dance ashaka yuko parce que Kagame aracyari kuri payroll ya Total Energy kandi Kagame nkuko mbivuga ni le nouveau Bob Denard yari wa mu mercenaire wa François wakoreraga tout nous a les opérations noires zose zo muri zakoragwa muri Afrika akaba yari base muri Comore yakoze ibintu byinshi cyane ariko ibyo u François butashaka gukora officiellement bwabahaga iyo mission kuri Bob Denard kandi nawe yari afite abasirikare be Bob Denard none agakora izo za besogne ariko azikorera u François d'une manière officieuse. Kagame nawe niyo role ari kujua pour le français, surtout pour l'Occident. Ariko c'était un mercenaire habillé en costume présidentiel. Rero kubera ko ubu ngubu ari mu maboko y'abafaransa, Emmanuel Macron afite navuga pouvoir yo gushobora kurenisa Kagame na Felix et comme Kagame Felix nawe ari fait partie de ya francophonie kubahuza kugira ngo nawe abumve arebe ukuntu ashobora kwekilibra iriya situation kandi Emmanuel Macron nawe ntabwo ashobora kuvuga ati ngo ahagaritse iriya ntambara d'autant plus que abari ku exploiter ibiri muri Congo ntago ashobora kwinjira en conflit nabo donc nge uko mbibona yasaba tout simplement Felix ngo areke abanyarwanda bakomeze exploiter les richesses ziri muri Congo hanyuma urwanda nirwongere gutera Congo ibintu bihagarara aho ngaho
iyo option c'est vrai ko ya zana amahoro intambara yarangira ariko ntabwo ari option Congo ishaka ubu ngubu wibuke ko umuntu wese wa designinze enfin l'envoyé spécial yo kugira ngo designing iyo scenario yose byari Sarkozy uzibuke Sarkozy ko yavuze ko ko Congo igomba gusheringa richesse zazo ifite n'u Rwanda byanze bikunze yego bwana François nibyo ariko uburyo bikorwa nibyo twese twanze la majorité bikorwa bikoresheje ubwoko bikorwa biri avantage ku gatsiko bikorwa nta avantage nimwe population locale itira muri zo ntuza muri zo exploitation none iyo bigeza ahantu abantu bagomba kwicara kugira ngo badiskute kujya wumvikane yukuntu izo richesses zigomba kuba distribué niho rero ubona aba occidentaux batangira kohereza amasasu muri karakarere niho ubona rero bazana nanone ya logiciel bakayiha Kagame bakamubwira bati ngo ngo evuga ko abatutsi bagiye kubarimbura muri Congo komsa dukomeze tujye tu exploiter aramabuye agaciro nta na tax twishuye nta n'ikintu twishuye maze dukomeze twibwe dukomeze tugire richesse rero kuko kubabonye mu mercenaire wabo ushobora kubikora ni Kagame ariko bwana François ubu ngubu bitangiye kumukomererana nabi ntabwo ashobora none kongera gusubira muri Congo nkuko yashaka gusubira kwera ko yari rase cyane uzuko Kagame ibintu byose abivugamo yirata afite n'agasuzuguro kenshi yumva ko Kongo ari passoire ashobora kwinjiramo akagira icyo ashaka ngo ko afitemo abantu muri gouvernement ba manipula biki byose ariko ubu bari kugenda badeblona kandi bamwereka ko ari c'était un vantard ni agira agasuzuguro ibintu byose avuga bari gusuzugura abandi yumva ko we ari itangaza niyo defo ye niyo defo afite niyo yigeze muri Congo uziko ubu ngubu muri Congo ibintu byose bya bari tradija kandi uziko no muri ethnie yaba Félix Tshisekedi harama baluba benshi bavuga ikinyarwanda neza bakivuga rwose bataduza Félix ati ngo ndurura mugabo byavuze nibyo ari kuvuga umva nta kintu kizima givuva mu kanwa ke nta nijambo zizana amahoro rishobora kuzana amahoro ziva mu kanwa ke na na ministre be nabandi bose arabasuzugura arabatuka c'est un faux type iyo rero iyo climat yagiye iba construit petit à petit muri communauté y'abakongomane surtout abari au pouvoir kandi nkubiye ko Congo ntagari kimwe n'u Rwanda ntagari hahandi president avuga muri parlement ngo azica umuntu ngo abantu bagasigara nta kintu bavuze president Félix ashobora kujya hariya muri parlement yo muri Congo akavuga ikintu ntashobora kuvamo bakambiye ntagura ava hano utagisobanuye cyangwa udasabye parle ntagari kimwe no mu Rwanda aho avuga ikintu ukabana abantu bari gukoma amashyi nk'ibicucu wa mugani wa nuza wa James Kabarebe n'abantu baba baraformatse barashizemo ifu y'ingano mu mitwe yabo imitwe yabo yarabiye inkono batekamo ubugari ukumva ibyo bakora n'ibyo bavuga nta sense bimaking donc ce n'est pas la même chose abanyarwanda byo bagomba kubyumva ko Congo ntabwo ikiri igihugu bashakaga gukoresha nkuko bashobora gukoresha nanone nkuko babikoze mu myaka ishize kandi ko conscience y'abakongole ubu ngubu imaze kugera hejuru kandi ko bo bariteguye bari tayari yuko nihagira nanone indi front cyangwa offensive ya M23 d'envergure ko baza reponda d'une manière forte kandi avec beaucoup d'énergie donc urabona ko meme yave uko ari hariya ubu ari muri gereza dubona aba bamaze kuminitraliza akaba ari we na wafashaga cyane M23 mu bundi buryo mu buryo bwihishe bamaze kumenya erega hari za technique hari nyinshi zo kugira ngo bari abantu uje bavumbura ifuko ubu ngubu bose bari kugenda bababona muri za pratique zabo bakabagira nuko rero situation imeze bwana François ndagusubije ijambo urakoze cyane Jack Barack nagira ngo rwose ingingo gatatu nayo urabona ko ifite ahihuriye n'iyi urabona ko bahuriye New York muri Assemblée Générale ya ONU Macron
kuba yafashe initiative yo kuvuga ngo abe mediateur wa hagati ya Felix na Kagame. Ariko mu busesenguzi naba nakoze nahoze ntekereza ndibaza nti eske Macron yaba yashoboye kumva neza ko noneho Felix na guverinoma yiwe bafashe umwanzuro kandi bafashe icyemezo cyo guhangana na Kagame, noneho akabavuga ati nintagira icyo nkora na Congo turaza kuyibura. Ni mu rugero koko kandi koko Abafaransa barimo baruzinze Centrafrika, barimo kuruzinga Guinea Conakry, baruzinze Burkina Faso nuko ndetse na Mali. Ariko no kuba babura Congo ni ikintu gikomeye cyane ku Bufaransa, kubera ko ni igihugu francophone kandi nicyo kinini nicyo gifite mu barimo abantu bavuga ururimi rw'Igifaransa miliyoni zigera ku ijana z'abakongomani. Noneho nyuma iyo population ivuga Igifaransa, bakaba ari n'igihugu cya mbere gikize, tuvuze ko Congo ikize ku isi mu bihugu bya Afurika bikize Congo yaza mu mwanya wa mbere, si no ku isi gusa, nteka ko ntabwo muri Afurika gusa no ku mugabane w'isi, ku rwego rw'isi Congo yaza muri batanu ba bitatu ba mbere bibitseho susor, bibitseho amabuye y'agaciro, ubutunzi kamere. Ahantu kuba twavuga tuti Macron yaba arimo gutangura ngo kubera ko numvishije abakongomani bahinduye rangaje. Kagame twari tubizi ko ajya gufata ziriya za Bunagana, objectif ya mbere yari afite kwari ugusunikira Felix mu mishyikirano ngo bajye kugabana ya RFA. Ariko ukabona ko Felix we yarangije gufata inzira rwose agafata umwanzuro, cyane cyane ko n'abaturage ubona ko bamuri inyuma, kongomani bacanye ku maso n'uno basobanukiwe, ku buryo ntibinagoye no kumenya ibyo abanyarwanda batekereza. Burya nk'iyo General Mubarak agize gutya akavuga ngo bafata Rwanda y'abakimanukiye bakurikira ko bakamanuka, biba berekanye ko no muri Congo bafitemo ibyitso. Ahubwo ari Kagame ari ba Mubarak bakabaye bariya bose amakuru baba yatanze, ahubwo ni nkeka ko ari Felix na sisteme iyo bari baratinze gufata ibyemezo, kuko amakuru baba yafite indications bazihari bizigaragaza ko ibyo bakora byose si ukumenya kurwana cyangwa ibindi, nibwo yabujanjajanja no kumenya gucengera gukoresha za ruswa, cyane cyane ko igihugu cya Congo kirimo ikibazo cya corruption. Aho ubona ko Kigali mu by'ukuri atari kurwana batarusha abakongomani kurwana, ahubwo babacengera bakoresheje n'izo ruswa bakabafatirana n'ibibazo biba bihari. Ariko ukabona ko noneho basa n'abatunguwe, ibibazo byahindutse kandi mbona ko bizaba ari ikibazo gikomeye cyane. Macron urabona hari ikintu yahindura ku cyemezo Felix na guverinoma yiwe bafashe, cyane cyane ko twabonye ko Nkangura yatanze ubufasha kuri Congo, Senegal yatanze ubufasha kuri Congo, bakurikiye igihugu cy'Uburusiya nacyo cyavuze kiti cyo muzashaka muzatubwire. Baba Macron yabonye ko Kagame ashyigikiye, barimo gukorana muri Cadeau Delgado hejuru ya Totari, noneho Felix yaba nawe yabonye ikintu nko cyangwa ibuye rinini ya nkoni bamukangishaga atakiyitinya, akaba yavuga ati noneho ntafatiye ibintu mu hakiri kare mu maguru mashya, nshobora kuruzinga umugabane naba nari mfite ku gihugu cya Congo. Ibintu babibona gute ko Macron bitapfuye kuza gutya, ko tubizi ko Macron arimo gukuramo umumeresoneri wiwe haba muri Centrafrika cyangwa muri Cadeau Delgado? Murakoze bwana Francois. Undi Macron ubu ngubu ni ushinzwe karakarere, ubu ni ugezweho ko abari bahari b'abangosaxe bo bagiye mpe haruguru, surtout ikibazo cya Tigre kiri kubinteresa cyane, babaye bagiye nk'aho bari haruguru basigira Macron muri karakarere kugira ngo kajya kanariza. Ni nayo mpamvu kubera ko ibihugu byinshi bibizi, niyo mpamvu bari kwirukana Abafaransa mu bihugu bibiri na bimwe, bavuze pazamu nka Guinea, bavuze Mali, bavuze Nuza RCA, bavuze hari Burkina Faso na Niger. Donc ubu ngubu urumva ko hari ya hose rero nta kintu gifite cyo gukora,
urumva agarutse muri Afrique centrale kugira ngo yerekane ko kamema ari gukora quelque chose mais cyari cyose Macron yakora ntabwo yashira en péril les intérêts z'abaoccidentaux ziri muri karakarere ikintu cyose yakora démarche yari yose yakora no kugira ngo les intérêts z'abo bantu ngo zigume nkuko bo babyifuza ikindi rero cyakabiri nuko à long terme nuko aba France nibo bazarangiza ikibazo cya Paul Kagame ko nta wundi muntu uzongera kugaruka mu buryo ntuza ubufaransa bwagarutse kugira ngo busupporte Paul Kagame ntago abongereza bazagarukana none bitwara igihe ni ibintu bitwara igihe ni processus ndende ntago bazongera kugaruka surtout ukuntu Europe igiye guhinduka n'iriya ntambara ikomeye iri hafi yo muri Europe y'u Burusi na l'Oxida iri kuba sur le terrain ya Ukraine hari déconcentration za tension cyangwa se focus ya Occident aho iri ubu ngubu iri muri iyo region muri hariya muri Europe de l'Est via iriya ntambara iri kubera muri Ukraine ariko ntabwo bavuga bati ngo n'ubwo turetse karakarere ariko tugashinze umuntu ugashinzwe ubu ngubu rero ni Macron agomba guproteja les intérêts z'aba occidentaux muri karakarere ariko ikibazo Macron nawe afite nuko ari kugenda agira des difficultés zo gukomeza kwiyempoza muri Afrika urumva umuntu bamwirukanye muri Mali ntabwo atashye asubiye ko yavugaga ngo bavuga ngo muri Mali niho hari abaterorisi bari kugira none baramwirukana ati ngo none ngengiye muri Niger ugiye muri Niger ubigenze gute narageze muri Niger naho bari kumwirukana Burkina Faso pareil donc urikubona ko nawe ari acculé afite ibibazo ariko aho ari afite ouverture ubu ngubu ni hariya muri karakarere kandi avec leur Bob Denard alias Paul Kagame donc c'est facile yuko yajyayo déjà que ari kuri payroll ya nuza ya Total Fina kandi abari hariya b'Occident bari muri karakarere bakaba bakeneye iyo ntuza iyo diplomatie ya Macron kubera ko hari crainte yuko Congo ishobora ku eradika ira menace y'u Rwanda definitivement niho rero hari iyo ntuza iyo navuga hari ikibazo Macron ari gushaka kureba ukuntu yagikemura est-ce que aje alashe u Rwanda aze afatanye na Congo ariko nalasha u Rwanda agafatanye na Congo ni gute ashobora gukomeza gukoresha Paul Kagame muri Mozambique muri Benin muri RCA no mu bindi bihugu c'est comment donc iyo urumva kamwe ko ni equation c'est une équation paramétrique donc harimo za paramètres nyinshi cyane qu'il faut absolument kureba ku ugomba kwirezova akaba atari mission yoroshye kuri ntuza kuri ntuza mako kandi Congo ikaba yarafashe vraiment des décisions yuko igomba absolument kurezova kira kibazo kandi kira kibazo nta bundi buryo kishobora kuba résolu kitanyuze muri une conférence régionale iyo muri karakarere kugira ngo abantu noneho basinye les accords et politiques navuga politico-économiques zo muri karakarere donc nous devons absolument passer par là kandi il faut ko u Rwanda narwo rwemera yuko hagomba kuba amatora mu gihugu cyabo abanyarwanda nabo bakashobora gushozisa umuperezida bashaka ntabwo Congo ariyo yonyine ifite iyo obligation ntabwo ari Kenya yonyine ifite iyo obligation
ntagari Tanzania yonyine ifite iyo obligation ntagari Burundi bufite iyo obligation ibihugu bisigaye muri kara karere kane rikaba ibyo bitera ibibazo buri munsi buri kanya Uganda na ntuzana na n'u Rwanda donc baraba president ko ari babiri bagomba kuvaho absolument kugira ngo indi ntuza indi air itangire muri kara karere Museveni na Kagame bagomba kuvaho absolument kugira ngo exemple ikomeze ibe nziza nk'ibindi bihugu bamenye ko hari alternative politique yuko abaturage bashora gushagisha umuturage bifuza kandi yuko richesse ziri muri kara karere zishobora kuba partager amaraso atamenetse kandi biri protégé par des accords bien peaufinés bien élaborés kandi bikaba mise en application les gouvernements en place zigashobora kuzaplika mu buryo bugenewe nuko kera habaga hari CPGL aho ibyo bihugu kuri bitatu byari byarumvikanye ukuntu échange kuri za frontière économique n'ibiki byose bishobora kugira bakaba bafite une banque commune izo amafaranga anyuragaho donc byari byatumye stabilité igaruka ariko abandi baje babivanaho kubera ubujura kubashaka kwiba nta kindi kintu kiri derrière ça n'ugushaka kwiba ntago baje ngo bakomeze iyo communauté bahe aho au contraire bahe renforcer kuko Bwana François nawe ukunda kubivuga ntabwo hari kuntu abantu bashobora kubaho soto abanyarwanda bitanyuze mu ntambara kandi bakabenefisha ya za richesse zose zimwe karakare ariko impamvu bitakorwa nukubera ko harimo ubujura nta kindi kintu harimo ubujura tout simplement n'impamvu bitana baragukira aho ngaho ndibuka kera kugamu mbutu yafite abanyarwanda bari babisenga imana rwose bari bamuri hafi abanyarwanda nta kibazo bari bafite ndibuka ko rwose abakire ba mbere muri Congo wasanga bafite deuxième bureau wasangaga ari umunyarwanda kazi byari nk'itegeko ariko uyu ngubu uno munsi wa none kugira umututsi kazi ni ikibazo muri Congo cyane cyane ko twumvishije ko noneho bariya bakabarebe na badanamiza batangiye kohereza abadamu kujya kuroga memo bariya ba generali bayoboye ingabo harimo bafashwe bagera kuri batatu kandi kuko mu myaka ibiri ishize twagiye tubona bamwe mu basirikare n'abategetsi bakuru bagiye bapfa mu buryo bw'amarabira ku buryo hagiye hakekwa ibintu by'amarozi ibi nabyo urabona ko igihugu cy'u Rwanda i Burundi ikibazo kihari ni Kagame Tanzania na Kikwete ni Kagame Museveni na Kagame Museveni ikibazo ni Kagame Congo imyaka 20 ni Kagame fend of ubona igisubizo kizaba kihe nimba aka kajagari izi ntambara za hato na hato ari hejuru y'umuntu wigize umukomisiyoneri atari mu nyungu z'abanyarwanda ahubwo ngaya abanyarwanda bagumya kumwiruka inyuma n'u twa dufrag twa FPL akaba atazi ko umuntu ari wa muntu ukorera mu mwijima ufite abandi bana savinga atari abanyarwanda mu byukuri yego bizakomera kugira ngo abanyarwanda surtout b'ubwoko bw'abatutsi bongere bagire babe credible nanone muri Congo bizaba bikomeye cyane ça va être très difficile urebye déjà image ubu ngubu bavehicula muri nuza muri Congo urebye ziriya ntambara bakora zivuga ko ari ntambara z'ubwoko urebye ukuntu basuzugura abandi atarabanyatarabwa kongomani gusa bo busuba muri kara karere bwana François bizakomera impamvu nkubwira yuko abanyarwanda bafite ibibazo même après Kagame ko bashobora bagomba ku repositionner nanone image yabo bafite ko bagomba kongera ku create trust hagati yabo na les populations zo muri kara karere nkuko bivuze hari abanyarwanda benshi barwa kabuba hari bakasuku hari bangezayo hari ba bande ntuza uriya Flamenco ba wi hari miko bafite miko ni micombero ni diminutif ya micombero hari ba micombero hari ba bagahiga bariya bose me abo bose nkubwiye
nta numwe utari millionnaire ahose mugiye nta numwe utari millionnaire bose c'est des millionnaires ariko reba ubu ngubu reba il représente quoi nta il représente quoi donc ntabwo bavuga ati ngo no ngo batutsi baramerewe nabi muri Congo no hari nabatazwi ariko bari bafite ubuzima bwiza cyane babaho bafite ubuzima bwiza cyane ba niyo mvu no mu Rwanda babitaga ngo aba Dubai aba Dubai barabanyarwanda baraturutse muri Congo donc bari bafite des possibilités yure bien nka miko donc micombero ukuntu bamuhaya amazi nyine aramwikura kurwanira hotel ya Milcoline kurwanira hotel ya Milcoline no kurwanira Rwanda Tel za licence za nuza za telecommunication no kuko yashaka kurekipera nuza za Milcoline ibi byose ntabwo bivuga ariko birazwi ibi byamuhitanye d'ailleurs je pense que ngo bavuga ko bamuroza ari muri hotel type yaje agira nuza gera mu Burigi je pense que yapfuye mu Burigi muri bitaro byitwa Edith Cavell donc nibibazo kwa abanyarwanda bica abandi kandi bavuga ngo nubwoko bumwe ufata ntuza ntuza higaniro ntango higaniro Rujigiro Rujigiro yari afite nawe les entreprises ari muri nuza je pense que supermatch yari hari ya muri Congo hari abantu erga ntago mbona umunyarwanda numwe wari enkiye muri Congo icyo gihe ariko kubera ko hari abashumba bari baturutse muri nuza mu Bugande nkuri ya nuza Paul Kagame erga meme nuza ariko yari respecté nuza Rwigema muri Congo yari respecté ariko bazana umushumba unagurishaga amagi bamutransforma mugira icyo bamugize kuriya ayazana umushiha we nimba rwari igifu cyatumye za neri zo mu mutwe zitakora neza biravuga ngo abapolitisiye ngo b'abanyafurika bazana ku butegetsi mene byose se produit fabriqué Jack Baraka wahantu zute abapolitisiye abaprezida b'abanyafurika bazana ku butegetsi maze kubona mentalite z'abazungu mbere yuko bashyira umuntu ku butegetsi wabonye ko buri gihe bazana umuntu ukunda icyubahiro umuntu ukunda amafaranga urebye na Mobutu yakundaga icyubahiro yakundaga amafaranga niyo urebye na Kagame nawe akunda icyubahiro kandi akwifaranga aho yakwica rwose kugera bitwereke bwana François nta gushobora kompara Mobutu na Kagame na gato nta gushobora kumukompara na gato rwose abantu benshi bibeshya kuri Mobutu nta gushobora kumukompara rwose ubimbabarire nta gushobora kumpara Kagame na Mobutu ibibazo Mobutu yanyuzemo turabizi n'ubu ngubu ahubwo hari bimwe tureba gutyo tukavuga ati ngo n'ubu kuki tutabyumvishe mbere Mobutu yazanye ibyo bita l'unité nationale kumva umuntu ko ari umuzayirwa uwo ari we wese sadiri n'umututsi urumva ugashobora kujya mu gihugu ugakora business ukaba uri millionaire ubu umututsi ugiye muri mu Rwanda ushaka kuba millionaire ni bangahe ntabwo ushobora kumpara Kagame na Mobutu ubimbarebere rwose nk'ubu birambabaje ntabwo ushobora gukompara Mobutu na Kagame Mobutu nta kintu ataduhaye urumva François nta kintu ataduhaye yaduhaye amashuri urumva avuga ko turi abazayirwa urumva niwe defendaga abanyarwanda au plus haut point ku buryo yafashe même son conseiller nous aba cabinet we afata umututsi amushiramo umumuka Kagame ari kwica bene wabo ntabwo ushobora gukompara nuza no ntabwo ushobora gukompara Mobutu
na Kagame. Kagame ni ubundi bwoko. Wa mugani wa wa mudamu wavuze ati ngo ni ntera mu yurundi rwero. No. Wigeze ubona mu buto uvuga ama discours ntera ya Kagame avuga. Wigeze umubona mu buto uvuga ati ngo ngo Rwanda ndadutera ndarugira ikinda ndagukubita inyundo abyiru ndi mu president ngo ndagukubita inyundo. Wigeze ubona mu butu afata umututsi akamushira muri prison. Aho ngaho biratandukanye cyane navugaga mu bijyanye no gukunda ibyubahiro kwigwizaho imitungo. Reka nkubwire Bwana François, mu butu nta nubwo yasabaga abantu kuba mwita excellence. Nawe ubwawe wicaraga na mu butu ukumva nyine uri atire. Kandi uwakicara nawe ukaganira nawe ukumva kuganira n'umuntu. Kagamaganira nande. Azi kuganira he? Njye ngubye ko mu buto yabaye journaliste. Kagame n'umushumba n'umuntu yavuye mu Rwanda afite umushiha ajya kuba mu Bugande amererwa nabi agira ubuzima bubi cyane. Erezima ko yari afite barabarwigema n'abandi bose muri environnement. C'est un faux type. Bavanye mayibobo bavanye hanze bari kubona akazi akora na Museveni amuha akazi kubera ko yari afite iyo habilite yo gukora ako kazi k'ubumaneko niko umugejeje hari processus yanyuze Museveni iyi bamuzana hano Arkansas afata formation. Je pense qu'il y a des formations ebyiri c'est tout. Akaba ageze hariya abantu bose ngo acyuye impunzi. Wewe mu butegetsi bwa mu butu ni impunzi zingahe wumvishe ngo uzagiye hanze kubera intambara? Mbwire intambara ya akazi gukora business aho ngaho umuntu yabyumva. Bwana François, i Kigali hari quartier imwe bita Igikondo. Kanzayire. Yeah. Me buryo narebye aba professeur hafi ya bose bigishaga muri secondaire barabakongomana. Cyangwa ba muri domaine mu bintu bijyanye na mécanique. Tout ce qui était technique abenshi barabantu soit bize muri Zaire cyangwa se araba Zaire. Bwana François, ntabwo ushobora ntabwo bizabaho. Nibiza ndikubwira ko mu buto yagiye no mu Bwongereza umwami kazara mwakira amushira muri karosi yandi nuza zigenda cheval ziba ziri kugenda ari kumwe nawe. Kagame nabwo azigera agira iyo opportunity niyo ngiyo. Reba chairman wa nuza wa Commonwealth urebaho yaricaye ariko ndikubwira chairman wa Commonwealth do organization ikomeye, l'organisation la plus importante abongereza bafite ku isi. Ariko nawe ntabwo wajya kwishyiraho kwicaza umuntu ku ntebe y'imbere, umuntu barimo gukekaho miliyoni 6 hagatemesha 6.8 z'abakongomani bijwe tutongiyeho n'abanyarwanda tutazi umubare zami shobora no kuzagira nabo kuri miliyoni hafi ebyiri. Ni ikibazo gikomeye cyane. Rega niyo njya mvuga ngo abanyarwanda barangije gukora rekoro nkeka ko Kagame na sisteme yiwe bamaze kurenza Hitler mu bijyanye n'ubwicanyi bwakozwe mu ntambara. Nkubwiye ko King Charles III ntabwo amwemera na gato ngende bikubwiye ntabwo amwemera na gato. Si tubira by'impunzi byajemo uzi ko ari King Charles yafashe nuza decision afata ngo ibyo bintu ntabwo afata decision aravuga ati ngo ibyo ntabwo bikorwa muri iki gihugu. Nubwo bari gufata babonye izindi muwaye zo kohereza izo mpunzi mu zindi nzira bari kubanyuza mu mato abantu batazi, ariko yafashe ntuza yafashe iyo decision. Oya, ntabwo ushobora kompara uriya mutipe nta ntuza na Mobutu. Reba chairman wa Francophonie wa ntuza wa Commonwealth yaricanye n'abantu yagombaga kuba yicaye hafi y'umwami. Mu bantu babiri bagomba kuba bicaye hafi y'umwami yagomba kuba hari, kuko c'est l'organisation la plus importante
yira kurona ntago zo gukompa uranarakubwiye ni nka tournevis urani tournevis urayifa tukavisa ukavisa ushaka kuvisa au ushaka kudevisa wa devisa ukagenda ukayishira muri boîte auti ukayishira aho ngaho ariko ibifite akamaro ariko ntago bavuga ngo ni igikoresho ni nayo mpamvu afata nabandi banyarwanda nibikoresho bye kubera ko nawe ni igikoresho erega tu ne peux pas donner ce que tu n'as pas. Tu ne peux pas donner ce que tu n'as pas. Ou tu gommes ce que tu vas donner. Tu vas dire quand tu commets la Rwanda, ou tu n'as pas la carrière course. Et Baraka, il y a un qui tu veux, si je te veux, tu es à Garitier, non? Il y a un qui est à Kubigan, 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 kuko haba hari byinshi cyane wa mugani biba biri kuri table ariko rimwe na rimwe dutegereza ngo timing igihe kigere tube twagira icyo tubivugaho ngira ngo tujye kana François akanyuma kuri iyo ntuza Kagame ntazigera aha abatutsi kurusha ibyo mu buto yabahaye ntibizabaho murakoze urakoze cyane rwose kukama kantu kumvikana cyane wa mugano urebye ikuntu abantu bari batungiyemo hariya muri za masisi abantu bafite n'ibihumbi n'ibihumbi bajya mu manifeste bagira gute nta kibazo kirimo abari warize bapenetra muri za jekamine rwose abantu bakora ama business n'imiki byose byo twaribonaga abana batashye bafite amadege ndumva bazi baba hatashya muri Kongo abantu urebye ku kintu kijyanye n'ibyamoko ntago byari biharotse bino byaje kuza nyuma aho hari amoko yatangiye kujya ashaka kurwanya abanyarwanda kubyabaga barwanyaga bavuga ikinyarwanda gusa nabwo nta wari uzahamu bivuye ntago byari byakabaye ikibazo gikomeye cyane nkeka ko kitari na leta ya Kongo yabirwanyaga nkeka ko wa mwana tugiye kugereranya nibyo cyisi yavuze nibyo mpisi yavuze ati ko twahungiye muri Kongo bakatwakira tugahungira muri Kenya bakatwakira mu Buganda bakatwakira ibundi bakatwakira uyu munsi wa none duhunze ninde batwakira kubera amabi dukora ninde bakongera kutugirira icyizere ni ikibazo gikomeye cyane ngira ngo rwose tujye ku ngingo ya kane tuza gusorezaho hari impamvu nayizanye turabizi muri bwa budasa bwa Kigali bajya batubwira ko rwose ibintu bijyanye na ruswa tukajya tubona bari abayobozi baba birwa bikaraga muri za mu maveiti bubakaza Nyarutarama bambura uzakangondo kugira ngo bubazamure imiturirwa yabo ariko ibyo byose bikaba biva mu mitsi ya rubanda urubanda rwa Bamporiki rero ya ntore ngo isumba izindi umutozo w'intore rwose wirwaga yita abandi bigarasha abanzi b'igihugu yakundisha abantu gukunda igihugu avuga ati yukunda igihugu ntabwo urya ruswa ntutanga ruswa ntugira gute ibyo byose ayo mu rubanza rukomeye cyane ariko barimo kugira ibanga aho afungiwe bakaba bamusabiye ngo imyaka 20 no kuzatanga ihazabu ya miliyoni 200 we yakiriye indonke ariko wayimuhaye n'abandi bose babigizemo uruhare cyane cyane ko ngo hari n'undi mudamu wafungiwe ibyo kwakira ruswa bamuhura icyo akabimugiramo agafungurwa nyuma yo kumufungura agakora umunsi mukuru ari naho haziyemo ibyo byose iki kibazo cya ba minisitiri bamuhura iki batarimo kuvuga barimo benyine no kubona ariko batavuga nabo babifatanyije cyane cyane ko hazamo na minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu uri agatabazi nawe ngo abizamo babyita ngo gukora ubuvugizi kandi ubuvugizi mu Kinyarwanda ko tuzi ibyo ari byo nyine ari izo za ruswa ngo umuntu yakoze ubuvugizi bamuha miliyoni 10 yongeye gukora ubundi buvugizi bamuha miliyoni 5 none bamwe bamukatira imyaka 20 n'ibihano n'igihano amande ya miliyoni 200 bamurikika bimubayeho nyuma y'igihe gitoya nyuma yo gutera za propaganda zwe ngo yinjiye muri Kigali afite ibiceri 300 ngungu afite miliyari abantu bose baravuze bati uyu muhungu urimo kurata abana impyisi zihuma FPR no mukunda amafaranga
kwirata ngo ufite miliyari y'amanyarwanda abantu bose bavuze bati uyu muhungu yikozeho igisambo burya byanze kunze kiri bari kukigaragaza kuko guhisha buryo umujura kugira ngo ahishe ibyo yibye biragorana cyane gashigira kikaguterura nicyo cyamubayeho yigambye miliyari mu gitondo bamushinja ruswa none ndebera ngo bamwe baramukatira imyaka 20 na miliyoni 200 ariko si icyo gusa n'umugambanyi uyu yagambaniye abantu benshi mu rupfu rwa Kizito bampura icyaruzamo ikibazo cyaba hati waburi urengero akizamo uyu bampura iki n'umugambanyi ku buryo bwose bugaragara kuko no mu kibazo cya idamange twamubonye ku rugo rwe amushyirishamo iki kibazo urakibona gute ko ari umuntu wabaye umukuru w'itorero w'intore atoza abantu kuba rwose mu gushinjagira gitore no gukunda igihugu ariko tukaba tubona bya bindi bigisha ko ari baringa kuko banyiri kubyigisha ahubwo ari bo bisambo nkora mvuga ngo ibisambo biri hariya ntimukayibone byoheza abana babo kwiga mu mashuri akomeye muri za Amerika bigura ayo mamodoka byubaka imiturirwa ariko rubanda rwagwaye amavunja biguriza ayo mavewiti ariko abaturage badafite amazi yo kunywa aho tugira ubona ko arimo kwimura abaturage bakangando ku ngufu kugira ngo babone aho bubaka iyo miturirwa yabo iki kibazo cy'aba minisita bamuriki ko gitanga ishusho ngari muri ba bisambo byo mu gatsiko bwana Jack Baraka ni iki mwabivugaho ko abanyarwanda baba bakeneye kugira icyo babimenyaho cyane cyane ko rwose ari inkuru ikomejwe kuvuga kandi bitegereje kuzareba uburyo bizagenda n'uburyo bazakemura usibye kuba muri iki ari agasamaki gatoya ntiyagasambaza ugiranyije na biriya bisambo byose uhereye kuriya ubayoboye nawe we wigujije imitungo turabizi Kagame yinjiye mu gihugu cy'u Rwanda ntabwo tuzi umutungo utagambwa yamusigiye ku buryo yaba afitemo ziriya ndege zose ni na ziriya mudukerwa guhura hanze no he iminsi buri munsi ariko ukabona ko mu by'ukuri kuba ari bamuriki uri hariya si uko ari we gisambo kinini ariko hari icyo bishatse kuvuga muri sosiyete nyarwanda ni iki mwatubwira ugana Francois hari ibyo nakwita mu gifaransa deux personnalités y'abantu bajya muri FPR twa tujya muri FPR wari ibeshye cyangwa se ukajya muri FPR kwa kuri gisambo bamuriki rero yagiye muri FPR ari gisambo kuko FPR majorité y'aba membres yana soit ni bisambo cyangwa nabicanye ce sont des tueurs sans foi bamuriki rero ngiye nta kubeshya bwana Francois ntabwo ndamutindaho ntabwo ushobora kuba uri gisambo erega igisambo kirya ikindi shaka kumbwira ko ari muri ya sisiteme ya Pablo muri South America hariya ni cartel iruta cartel de Medellin aho igisambo kinini kigenda kimira ikindi iyo mufatiwe mu madiri ubwo wagomba kuvamo igitambo ariko bigenda bizamuka kugeza igihe bizagerera ku cya gisambo gikuru ira ni systeme mafieux ni cartel nka ziriya twumvaga za Medellin bariya twumvaga ba Totorina bagiraga muri Itali ni même les mêmes pratiques même esprit ba muriki destinée uko imeze hariya ntabwo gitangaza kirimo kandi ndumva hari n'abantu benshi babyifuzaga nubwo nge nta kintu bimbwiye bwana Francois ngewe nta n'umunsi n'umwe mu buzima bwanjye nabeshejwemo ni dollars rimwe ya guverinoma n'importe nta guverinoma n'imwe yigeze imfasha mu buzima bwanjye ntabwo nigeze profita de quelconque gouvernement muri Congo
ni hanini ushobozi bwari buhari bwinshi yuraya turakora ariko iyo abantu bagiye muri FPR bwana François iyo abantu bagiye muri FPR nange umunsi wumvishe ngo nagiye muri FPR uzamenye ko ninjiye muri club y'ibisambo ko nakubye ko hari amakreb abiri hari club y'ibisambo akaba na club des ignorants ariko njyewe ntabwo ndi inyora ngiye muri FPR naba mbaye igisambo ariko particularité FPR nuko irica niyo mpamvu turi kwishyiraho kuri za niveau zira za cartel de Medellin cyangwa se cartel de Bogota avec les mêmes pratiques za batotorina donc umuntu ntabwo njye mbashaka gukoresha ibintu bisa nk'ari bitutsi ariko Kagame jeunesse ye ntabwo ari nziza ntabwo ari nziza dito uriya mu president abishe wo mu Chadien ari yitwa Idriss Déby navuga ati ngo njyewe jeunesse yanjye nayipashije ndi ku Rwanda ndi mu ntambara gose murumva naba ndi umuntu iki ko namwe mundenganya murumva ndi umuntu iki niyo meme langage Kagame yagombye kugira yavuga ati ngo jeunesse yanjye nayipashije mu Buganda ngambanira abandi nyicishije abandi ubwo se nabambaye president ijoro rimwe bugacya nkaba nahindutse kugwana Barack wa mugani akazi ka mbere yakoze nako gutanga abandi kuko turabizi ko muri manekoloji nta kindi kibamo oya muri manekoloji ntabwo ari cyo gusa kibamo ariko we ni cyo cyarakazi ki karakazi ko yagendaga akabwira mu Seven ati nguriya ntaga gukunda naga gira iki tutusa erega parcours aho yabaye amazu ho yabaye amadresse ho yabaye inshuti ze ho yabaye byose turabizi n'amagi yabaga yagurishije uwo munsi ayabaga yasigaye imibare nayo turayizi aho kugeraho tuvuye mu gihugu cy'u Bugande kugera ubwo bamwita Pilato cyangwa kamwamusayo bigaragara ko ikintu bita ubugome ni ikintu yakuranye yakiri n'umwana muto ko hariya yarinjiye igisirikare yakiri umuntu muto ariko kugeza ubwo bamubatiza Pilato ni ikibazo cyari gikomeye cyane Kagame rimo kajya musaba ibindi nakubwiye ko bampura iki ni igisambo ibindi bisambo bimaze kurya niyo bita la loi de la jungle yabaga ari kutuvugisha ibintu byinshi cyane avuga ibintu byinshi cyane ageze he barabantu bose atari kuvuga amazina yo yavuga ngo rya mukuru riratinda ariko ntirihera nibyo nyene yamubwiye ati ukozi kuzamura niko zizanakumanura no kuvuga ngo uriya mukecuru mu byukuri yatanze agashyira ku karubanda ngo afite inyenga bitekerezo ya genocide ijambo yamubwiye nyamara ntaho yamuhisha yavuze ati ibyo urimo kujya mu ngura gakotanye kadasa n'izindi niko yabivuze urabyibuka bivuga imbere ya first lady hariya ayo nkuya ngo bampura iki ntazisazira ni ikivume kandi burya kuvuganya ko nta muvumo rutungu ubona ibyo nakeka bwana Jack Barack bwana François Kagame wishe Rwigara akica Miko Micombero nguwo Rujigiro aragiye ngo kabashonga bari ya bose bari abantu bose nibo bakoze ko bashoboye kugira ngo Paul Kagame abe president none mbwira wowe François uyu munsi ugiye uravuze uti ngo ngiye muri FPR bose urumva wowe ufite iye poids comparé abantu bashizemo za miliyoni
bagashiramo ransenyima bagashiramo lobbying bagashiramo ibintu kugira ngo karakagabo kabe president tetiki do woba muri cyuraje utangiye kuvugishwa ngo utangiye kugira za miliyoni ngo utangiye sasabigirwa ni mpamvu nkubwira ko hari abantu baba parvenu hari abantu baba parvenu batashobora kubaho d'une autre façon atagiye kwiba muri leta atagiye kumvikana muri leta urumva hari abantu bafite des parcours professionnels ukare butungu bafite parcours professionnel agira umushahara akora ko ibyo yakoze ariko hari abantu bageze hariya nta parcours professionnel nimwe bafite ariko kugira ngo umuntu yibe umutungo w'igihugu narangiza yirate kuri rubanda ngo nujuje miliyari sinzi n'icyo kintu cyumva umukozi uhembwa na rubanda ega bari bose bahembwa imisoro ya rubanda nabako bakagumye gukora akoze ba rubanda ariko arangaho rwose ati nujuje miliyari ukagira ngo niwe uzi gukora kurusha abandi oui c'est un comportement de parvenu nkuko bavuga mu gifaransa do numuntu utigeze ukeka yuko ashobora kuzagera hari uziko uyu ugukora affaire uravuga uti ngo ngiye mu myaka 5 cyaka kuba nagize miliyoni eshanu buri mwaka nzaba nkora miliyoni imwe mu bucuruzi uri gukora shaka ne ukagira miliyoni uwo muntu ni se normal ariko umuparvenu ni umuntu ushobora kugera kuri izo miliyoni eshanu ategeze animagina akora planning nimwe yuko ashobora kugira nkuko hari bamwe baba basirikare babakorosha babaye abajenero atigeze yimagina ko azaba general wo kugira avuge ati ngo ngenge mu gisirikare kugira ngo nzabe general kandi nzanyura muri aya mashuri naya kugira ngo mbigereho ariko ukumva Kagame umunsi araguhamagaye ati ngo ubaye general kandi akugize general hasi yawe akagushiraho utuntu dusirikare ariko tugutera amahane ariko turi kugukontrol donc ukasanga general nta ni izina gusa ariko kaporal ariko kagenda gatanga amakuru kuri mu general kababwira kazijyana muri ntuba donc niyo regime rero y'u Rwanda ukunimeze kubera logique ye yara illogique ye yo kuva mu Buganda ibyo yakoraga nkuko mora kubivuga n'umoresha expression ya bien intégré verticalement muri ntuza muri gouvernance mais pour le moment c'est un bon élément pour les sponsors affités ari kubakoresha mu moment donné ntago shobora gutena yego erega Kagame ashobora no kumara indi myaka myinshi cyane ariko niko bimeze il est ce qu'il est kandi ntago shobora gusaba umuntu ibintu adafite ntago shobora gusaba umutekano Kagame kuko ko deja ntago yigeze agira umutekano ntabwo azi icyo bishaka kuvuga we icyo yakoraga cyo ushaka kuvuga ko ari aha abanyarwanda gutekereza kuri icyo kigo gutekereza kwejo hazaza kuko we ntacyo tumutegerezeho ntashobora guhinduka kandi uko nibyo utaragize icyo akora mu myaka 28 nta munyeka ko hari ikindi kintu abanyarwanda muteze azakurikiza Bwana François mbwira icyo Kagame azongera gukora no muri ibi bintu byose amaze gukora niye programme ye afite ubu ngubu hari icyo yigeze kumva afite no ahindi programme afite ubu ngubu niyo toujours irayibu mercenaria yo kujyana abasirikare hirya no hino ubu ngubu atangiye gushimuta abana ba Kenza kugeza za 25 bari gushaka kujyana muri za centre de formation babavane babaformate nkuko James Kabarebe bavuga hanyuma bashemo ubufu y'umumate cyangwa se ubw'ingano abana babe ibintuza ibintu bidatekereza ngo babohereze muri ntuza kuri za Front za Benin muri Congo no muri Mozambique urumva se Kagame yakora iki nanone uri kugira ngo souffrance abanyarwanda ubu ngubu bafite ubu ngubu Kagame ashobora kuzanamo solution no ubu abantu bose za organization zose zo mu Rwanda buri muntu ubu ngubu ari kureba indaye byararangiye kera igihe wabonaga u Rwanda ruri kugenda rutera imbere ruri kugira hari za ONG nyinshi zazaga za ONG nizo zakoze zira za plan zose de development ziva muri Amerika ziva i Buraya ibiki byose ariko ibyo bintu bigira cycle zabyo tout un commencement et une fin
ntiwabonaga ko hari amakashi menshi ari gusurukira mu baturage parce que izo ONG kamemza zakoreshaga abaturage kandi le pays est en plein développement ariko ikibazo cy'ibihugu by'abanyafrika nuko babageza kuri orbite imwe iyo babageje aho ngaho abandi bagiye nta yindi ntuza moteur ye kuba propulsa kugira ngo bajyane ku yindi orbite donc urwanda rwa urwanda ufet kuva muri 2000 kuva muri 2010 kugeza ubu ngubu ntabwo ugonje kugira none kujya ku yindi orbite ya development economique ntabwo bigeze bugeraho ubwahise buva kuri yo aspect bahita binjira muri mercenari bahita binjira muri mercenari akora ko amakashe n'ahandi hantu bashobora kuyabona none bagomba gusubira muri Congo basubira mu bindi bihugu bagurisha nuza service zabo ufite c'est un régime prostitué donc u Rwanda rukora prostitution militaire rukora prostitution politique muri karakare Ebgana Jack Baraka rwose ikiganiro mba numva kitarangira kuko hari byinshi cyane tuba dukeneye kukubaza ariko ndabona igihe twari twihaye rwose nagira nti ufate minota mike yo gusoza iki kiganiro kuko haba hari byinshi tugomba kuvuga kandi igihe kirahari ubwo bisigaye tuzajya tubiganira mu bihe bizaza kubera ko mbona ko igihe twari twihaye gisa n'ikirangiye bwana Jack Baraka Murakoze bwana François kandi nongera none gushimire ko twagize umwanya wo kugira ngo tuganire nanone kuri bira bibazo byacu byo muri karakarere y'agabigari byo muri Afrika vraiment ndishimye kuba twagize ikiganiro cyiza kandi ndasuhuza abarwandofone bose bo muri Grand Lac kandi mbamenyesha ko mbakunda cyane kandi nabo bagomba kumenya yuko bagomba gufata les responsabilités nabo baki implika muri processus yo kugarura amahoro muri karakarere ntabwo ari ibintu byasaba yuko hakorwa ibintu by'igitangaza ubwa mbere ifuko abantu bagira conscience yuko ikibazo kiri muri karakarere dushobora kugikemura twebwe tutapanjije kunyura mu bindi bihugu cyangwa se dusabye izindi za puissance no kuvuga tout simplement non iyo bagusabye yuko ugomba gukora ikintu ubona ko ari kibi ukabanza d'abord kugira ya conscience yuko gukora ikintu kibi nta kintu cyavansa muri ntuza muri processus ya yo kugarura amahoro muri karakarere kandi tugakomeza gufashanya nkuko bisanzwe kandi tukareba nanone ukuntu tukakomeza guhakinga ira systeme badushiriye en place hariya muri karakarere murakoze bwana François na kandi je vous souhaite une bonne soirée mugire ijoro ryiza murakoze cyane bwana Jack Baraka rwose ni izina rya radio umwe reka tugushimire nkuko bisanzwe iki kiganiro kwa mwagitibwe kamishigejweho nange François mutuye mu ngumfatanyije na equipe technique kubanga bw'ibyuma ibiganiro bya radio umwe na Kadashira naho ubutaha murakoze